ubutumwa bubi busesereza ubutari ngombwa ndetse ibyo utashakaga hari igihe soma nka comment nka ukabona ko rimwe na rimwe umuntu afite umutima mubi n'ibindi ariko kirimo wowe ni uko ugomba kureba ese n'intention iyo umugabo witwa Patrick ntekereza ko umuntu uzi Rayon Sports Patrick aramuzi kuko Patrick yabaye muri komite y'agaciro umugabo uri hambo ukaba uri kwisekera nk'uko hari ari guseka so reka tujye mu kibazo cye ese koko Patrick yaba yarakinka amabere yambara umwenda wa APR FC na ajya ku mukino wa piramide icya mbere navuga ngo yego mpamvu navuga ngo yego uretse kuba ari umufana wa Rayon Sports n'ibyo aba ni komite nkemurampaka reka nkubwire gishobora kuba mfana wenda reka mfate na Kiyovu Sports kashyigikira APR kubera iki impamvu ngiye kubivuga gutya kuki nashyigikira APR FC uturutse muri Kiyovu Sports cyangwa se undi wese ni uko APR FC umukino ifite irajya mu matsinda kuwa gatandatu twari twarebye amakipe akina amatsinda uburyo ibyo bakina twari twabonye AR na Yanga ibyo bakina buri muntu wese ubu tubonye umupira bivuze twifuza kubona APR FC ndi mwitare RID mwitare mwenda na Wydad Casablanca byose ariko tukaba twavuye hano tubonye gute uko ni ukwiga ikosa rero Patrick ntimubaraho ni ukuba hari ishusho abantu bamuzi akambara iyindi shusho nabyita ku mukeba kuko muri stade harimo abariyobe wenda hari abashungeraga n'iki ariko hari n'abari bafite imyambaro hari n'abari baje bambaye Rayon Sports reka mfatireho nabonye hafi ifoto ya Matic yaje yambaye ifoto ya Olympique de Marseille yambaye jezi ya Olympique de Marseille yambaye ubururu ubutari bwa Rayon Sports so icyo nshaka kuvuga ni iki rero wenda sinzi Patrick niba yarakoze koko abigambiriye cyangwa se hari na minsi bigeze ashaka no gutwika ahubwo aka kambaro yaragatungaga mu rugo cyangwa se yakamuhaye sinaba ari inshuti zamusabye kubikora ibyo aho kuri aho ngaho bitewe n'icyo Patrick cyo muri Rayon Sports yakinka mabi ariko iyo aba ari umurayo uwo ari we wese nk'uko yaba rwaruta ashobora kwambara umuhindo wa Elimelec ashobora kwambara n'ikigali hari igihe banakodeshwa bano bafana turabizi so kuri Patrick impamvu yakiri nk'amabere ni uko ari muri komite nyobozi ya kuko washyigikira APR FC ko wambaye imyenda ya Rayon Sports ariko rwose kuba wakambara umwenda w'indi kipe sava impamvu nyine ni binde uri kandi urabizi ukamukuraga ku bitamo nta kintu nawe wibwiye kuko ni no se yakoze ariko mu by'ukuri n'icyari ni nkemuramaka cyari cyo nicyo kintu gikomeye nabonye mesaje yasohotse ngo yo gusaba imbabazi ko simpanya ukora mukono wa Patrick oya sha nanjye ntabwo nayemeye niyo mpamvu tutanayizanye ntabwo ndabona Patrick ariko ubona mukono wa nyir'ubwite twagenewe tumubona akatwihera interview ye nibwo tuzamenya ibyumviro bye n'uko ikirimo cyo kuvuga ngo yegure oya social media uko ukuru zimaze gukura abantu barafajaringa umuntu arandika rwose akanavuga ati ni ngewe rwose utareba neza ugasanga siwe gusa ikiro cyo dutegereje kuzumva ukuri kwa nyir'ubwite ni kimwe mu bintu byagarutsweho cyane mu ijoro ryakeye gusa ikintu cyose umuntu yakora abantu tujye twitondera kugaruka ku magambo se uzi ko hari igihe umuntu ashyira nka komenti kuri soshyo midiya ukagira ngo yaragushatse aho niho hanakomeye niho navugaga mu by'ukuri nka Patrick nk'icyaha cyo muri Rayon Sports yaciye nk'amabere ariko nka Patrick nk'umuntu ntakose yakoze impamvu ntakose yakoze ni uko uriya mwenda ni ikintu umuntu yambara inyuma ntabwo icyo kurimo ni ukuvuga ngo ushobora kuba ufate nk'urugero aho ushobora kuba wabaye ariko reka tumanuke tubutize natwe tuzagushyikira kwa kangahe ikosa ryaba ari iriya wasanga rero nko gusangira n'abavandimwe b'inshuti buriya birashoboka ko Patrick ushobora gusanga ntabwo bivuze ko Patrick niwe ari umureyo inshuti zarabari buriya kuko ntabwo abari ari abanyarwanda ni abanyarwanda so birashoboka ko wenda bavuga ati Patrick reka twebwe niyo ushobora gusanga bateze Patrick kubitamo akakambaro natwe ntibwo tumubonye kuri hari hirya hari abantu utari uzi bambaye imyenda ya Rayon Sports niyo mpamvu kugeza ubu ngubu ntabwo bati turakwishyura kuki bitaba ibyo ngibyo icyo gihe rero ibyo Patrick bikoze nk'umuntu nanjye icyo gihe ndi umureyo
ukavuga kuti nacyo tawushyikira ahubwo ikosa ryawe rihere rero nuko mwabwira ngo muzanjishyikira bitewe n'ibyavukira niba mwabise Patrick niba hari abatonto mwasezeranyije ariko ikindi ntuzakubita agafoto dore nayigamije n'inshuti z'abareyo z'abafana bateri niba mwimana reka twigire ku wundi mukino wakinwaga ku munsi wo ku wa gatandatu nabo bari muri CAF Champions League ibirori n'ubundi bibera i Kigali bajya bavuga ngo imana itera amapfa ni nayo itanga aho bahahira hari igihe ikintu kibaho kugira ngo kigire iki undi mumaro gisiga yanga africans Elmelek ni umukino ntekereza ko atumye abafana ba ekipe mu rwanda hari isomo ubasigira bakanahumuka yanga africans yatsinze ikipe ya Elmelek yitwaga ko iri mu rugo ibitego bibiri ku busa ariko inkuru ntiyabaye iyingiyi inkuru yabaye abatanzaniya bakoze urugendo bakava mu gihugu cya Tanzania bakaza mu Rwanda gushyigikira ikipe yabo bakareka ko bakigira inyuma koordinasiyo nziza kwitegura neza kwinjira mu mukino na ekipe yabo gufana kuva mbere y'umukino bagahagarara kugera ku minota 90 isifure yavuze bafana irindi sifura ko 90 irangiye bafana bari kumwe na ekipe yabo ntabwo ngiye gusetereza abantu ariko ikipe ni umuryango ikipe n'umuryango ariyo mpamvu za Real Madrid zifite abantu ba Roberto Carlos n'abandi batajya bayiva iruhande ariyo mpamvu iyo Florentino Perez asubiye agiye gufata Ballon d'Or ya Karim Benzema ajyana abo bahungu bose bahoze bakina ikipe bitewe n'iki ni umuryango kandi nubwo umuryango waguca ariko ukomeza kuba umuryango hano iwacu aba ari igihe twari abataye ikintu cya mbere reka tube umuryango reka noneho umuryango ufite ikintu yubakiye ibintu biyubakiye indangagaciro reka mbabwire niba uri ikipe ukaba uzi ko nta ndirimbo mugira abafana muhuriyeho ntabwo muri umuryango ni ukuvuga iki ubundi nakumye imbere yuko reka nkwe nkurugero hari ikipe nsigaye mfana mu Bufaransa yitwa Rance izakira Champions League nayikundiye iki iyo igice hari umugabo witwa ntabwo niko izina rye yari indirimbo yitwa Rekoro w'Umufaransa yabaga i Paris ariko ageze bambwira ko mu majyaruguru y'Ubufaransa abantu ho ngo bavugishe ukuri ari abantu beza afata umwanzuro agezeyo asanga koko niko abantu bateye abaririmba indirimbo yitwa Rekoro abantu bazi kuyumva so iyo igice cya mbere igice cya mbere gitangiye baririmba iyo ndirimbo stade yose igice cya kabiri bakahuriza kuri iyo ndirimbo yose hano yanga yageraga imanutse isa nk'aho imanutse abafana bose bagatangiye nimba batajya ngo rewo n'ibindi byose ni iki gituma iyo umubiri ugiye hasi ni iki kizamura roho icyo ni icya mbere ni abakipe yo mu rwanda nimushakire abafana ibintu bambara nimufashe ibirango twabonye yanga iri gucuruza yanga baje gucuruza mu rwanda bacuruzaga igikombe cyo na cyangwa bavuze ngo u rwanda rwabafashe nk'abari mu rugo hari hanze bari baje reka nkubwire nigeze twize gukora ikiganiro cyangwa tuvuga ngo rimwe na rimwe polisi y'uburyo yitwaraga n'abafana ku mutekano vurema reka polisi y'u rwanda sinzi niba barabaye tendi kubera abafana ariko muri ino minsi tugiye dufite abapolisi ku kibuga ubona nyine ubona ariko ibintu biri kubiviva umufana niba akeye ari kubuza kuvura nabivuze kuko nibwo buzima bwawe kuko uko ubikore gutyo bitandukanye na traffic police ibyo umupolisi yabuze kwigira ku modoka n'ibyo umupolisi yabuze wenda kwikora gukora wenda ku bapolisi bitewe n'icyo wakora so umufana wa yanga nawe banza yahawe briefing yuko hano rimwe gutabanya rimwe ni kabiri nta muntu nigeze urenga so barikurikije kwinjira mu buryo bukwiye so batweretse icyo umupira aricyo nyuma mubona kuvuga ngo ntawe utakivuza ko ikipe ya APR Rayon Sports ajya mu matsinda kugira ngo turebe ba bantu bari mu mupira ibyo bakoramo ikindi mu by'ukuri ese kuko twabona abantu baherekeza ikipe ntuzi nibaza reka dufate hafi n'abaturanyi aho duhurije ku bintu byinshi i Burundi Rayon Sports yatomboye buma muri Burundi turi bukinire Burundi hagenda abanyarwanda bangahe cyane ko i Bujumbura n'ubundi abanyarwanda basanzwe bajyayo so no aba bapamwe ko ku minsi yashyize bakoze urugendo rwa Tanzania Afurika y'Epfo ntabwo nzi kilometero zirimo ariko icyo nzi cyo nawe tubaraye ko ubundi Tanzania iri hagati muri Afurika ikirimo isobanuro rero ni iki ariko noneho twubake ikipe umuntu yakunda yanarata
cyane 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 ikipe ya Yanga Africans mu byukuri kimwe mu byerekanye ko nyine bafite uburyo babana n'abafana babo icyambere na mbere president yahise afata umwanzuro ko buri mufana wese arashobora kugera mu Rwanda niba bavuye Tanzania ukamara iminsi birangira Ariko natekereje ko impamvu kwishyura byari utuntu turinke se bose afite interineti n'iki yavuga atereka mbi ariko buriya nabwo ni ubumuntu no kwereka abantu ko muri kumwe kuko arabitekereza ngo asohoke muri stade ubutaha bavuga ko bazajya gukina muri sinigara bazajya n'amaguru bagacyarangira akandi kantu bateguye nakunze cyane uyu munsi urabizi ko ku munsi w'ejo aribwo bageze mu gihugu cya Tanzania uyu munsi rero bahise bagira ikiganiro n'itangazamakuru batangaza ko match bafite na Namungo mbere yuko bakina umukino wo kwishyura na Elmere bagomba ku minota 12 bagomba kuzashimira abafana bose babaherekeje baza mu Rwanda babafite indabo umufana ukaenda kwanza ku 12 mu mukino wa 12 uko ntekereza ikindi kirimo Yanga izi kipe zimaze kwa nkuru zibari business ibintu biraguka Yanga yaje mu Rwanda zi kuhakinira ariko si cyashakaga gusa Yanga yashakaga abanyarwanda Yanga mushaka abanyarwanda yarabanje iraza yongera kushura kabiri gutanga umwenda wa His Excellence 2012 ikipe itoza Tom Sentier yakiriwe mu rugwiro imaze gutwara Sekafa Kagame Cup urabyibuka icyo gihe itanga n'umwambaro kigiye amafoto arahari baraje yongera barutanga niho kugira ngo kubyutsa umubano bafitanye n'u Rwanda barangije Bariswe bagiye gufasha abandi batanze bagiye gufasha none barangije bagiye ati reka tujye reka twihuze n'abanyarwanda tujye akubwiye ubuto twunamire izi akanganyizi zirukiye ku gisozi mu by'ukuri ni ikirero ni ukuvuga ngo u Rwanda twagongera kuri Tanzania muri ku ikarita Yanga umukino rero bafite na Namungo mu minota 12 bagomba kuzabashimira bakabaha indabo ariko bavuze ko banafite surprise bafitiye abayobozi babo by'umwihariko byo babafashije n'uburyo bitwaye muri uyu mukino ubwo bakinaga ubwo rero urumva ko umukino wo kwishyura mu by'ukuri urebye ikipe ya Yanga afite ko APR Rayon Sports mushaka amatike mujye muri Tanzania mujye gusure Yanga musure Simba muzaba bakaba mufite igitabo cyanditse neza icyiza abayobozi ba Ligue bari bamaze iminsi umenya hari akantu bazakora ubwo bari yahuye na Injinia Said Prezida wa Rayon Sports iminsi yashize ubwo iyo yaje gushaka ari se yaje gushaka ba bidi barahuye ariko nagiye kubivuga